Imana yanjye, uyu mugore nawe uku nguku, uku kino gitondo kera ntangiyemo. Allo, niki kandi niki utagifite habe n'amafaranga y'itike yo kungeza aho ngaho? Ndi mu kubyuka nohereza amafaranga buri munsi. Uku kandi niki? Ariko uwo kwereka ukuntu umeze, uwo kwereka aho ndi, ibihumbi bingahe? Ayiwe bana yanjye, ndagira gute kandi? Ibihumbi bingahe? Ayiwe, 2 kandi nijoro sinaguhaye amafaranga. Ibintu uri mu kunkora rero sinzi uku ndi mu kwikoza mu iresitora. Aho ngeze hose ibyo kurya byarananiye kubera kudataha, kuguma kuntumiza amafaranga nikoza ku byo kurya ibyo byose bikananira. None kuko barambwira ngo ngende, niba nshaka kurya ngo nzotahe. Nzotaha niki waguma kunyaga amafaranga? Iyo mbimenya noneho mba nararetse nkaguma iriya, nanone ngashaka akandi kazi nshaka, nzoza ngenda nkora mu maresitora. Sawa, ndazikohereza. Mana yanjye. Ntabwo byatera ubwoba, nzotaha ubwo mu masango hashize ndataha tu, ndataha.